Kugira ngo ureme biriya bintu. Enfin, ukoresha ariya magambo tudasanzwe twebwe dukoresha, ibinyacumi bitanu, ibintu nk'ibyo ngibyo, uturemangingo, utunyagihumbi, ibintu nk'ibyo ngibyo, ni ibintu wafashe igihe uratekereza, uravuga uti: "Reka njye mbikore gutya," cyangwa? Oya, enfin, ntekereza ko nko mu nshuro bwa mbere ushobora kubitekereza mu rwego rwo gukora umwihariko, ariko nyuma ibintu iyo bitinze muhinduka, byo bigera igihe bikaza. Bitavuze ko nganira n'abantu muri ubwo buryo. Hari abantu tujya duhura bakambwira ngo nimbavugire bya bintu ko mbivuga kuri radiyo. Noneho wese koko wahura n'umukinnyi ukamubwira ngo nakore bya bintu ajya akora mu kibuga, ntibikunda. Gusa ntabwo navuga ngo ni ibintu birimo calculation nyinshi. Ariko déjà urumva bagira abantu inama, urabizi wowe warabyize, bagira abantu inama yuko niba urimo kwandika inkuru, ibyiza no kuyandika uvuga, ku buryo niba urimo kuyandika uba unitoza n'uko uri buyibare. Nabwo rero muri uko gutegura, kuko urumva ibintu byose mvuga biba byanditse, ntabwo ari ibintu nkura mu mutwe, niho hazamo utwo tuntu two gufinyora byo kuvuga, ariko iri jambo warihindura, wakoresha irigereranya, wagira gute, ni uko nguko biza. Ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ni projet nateguye, no. Byanze bikunze byageze hanze, birasohoka, twe tubyumva tunabibona nk'ibidasanzwe. Wowe watangiye kubona nk'ibidasanzwe gute? Ntabwo wambwira ko utigeze ubona ko bidasanzwe, kuko nawe urabizi ko byafashwe nk'ibidasanzwe. Watangiye kubona ko bino bintu biri kuvamo ibidasanzwe ryari? Uzi, urumva mu gukora ibi bintu hari abantu, one, aba collègues n'aba boss bakubwira: "Oh, biriya bintu ni byiza." Abantu bamwe mwiganye n'abandi muziranye basanzwe bakavuga: "Oh, biriya bintu ni byiza." Numva mbikunze. Navuga ko hari nk'ibyiciro bibiri namaze kubona ko bishobora kuba bimaze kugera ku rwego navuga rwisumbuye. One, ntangiye kugera ahantu cyangwa se abantu tutaziranye na rimwe, tutafite aho twahuriye, ugasanga bazi izina ryanjye, wenda ntibazi isura n'iki. Noneho ntangiye no kubona abantu bari nangiye kuvuga ngo bakomeye, no bari muri classe yo hejuru muri sosiyete, wenda abayobozi, ama high profile. Aha, cyangwa se abantu bazi ibintu, bize ibintu byinshi cyane, baba expert n'iki, batangiye ko: "Oh, hari ibintu wavuze kuri ibi bintu." Hari ibintu, oh, icyo okay, nabyo nyine bihita biza muri ya cadre yo kuvuga ngo: "Oh," bimpa umukoro wundi wo kuvuga ngo: "Okay, ibi bintu byabaye inshingano." Ariko nanone icyo gihe, guhera icyo gihe nyine nibwo natangiye kuvuga ngo